munangiro z'umwaka 2016 nibwo Dani nanone yatawe muri yombi. Icyo gihe yari afite case yo kurwanya abashinzwe umutekano. Abashinzwe umutekano rero ariko se yitwa Dani nanone cyangwa yitwa Ntakirutimana Dani. Ntakirutimana. Yitwa Ntakirutimana Mudasi. Oya. Uwo ngo uri kuvuga ntabwo ari. Oya. Nyamara. Nyamara akaba ari umuraperi umenyekanye cyane nka Dani nanone. Tanji. Soda. Joel Rutaganda se yari beshya. Ntabwo se ufite na nimero ze ni burangure yo kuzabona. Nyine guhindura ya. Kenda nihanga muntu se. Urumva? Yitwa Ntakirutimana. Nyamara munyiko bandika ibiri kwirangamuntu no mwirangamuntu urebe. So icyo gihe rero habaye byabaye ngombwa ko atabwa muri yombi ndetse ajyanwa no kuri station ya polisi. Icyo gihe byari bitaratandukanywa CID na RIB y'Inyamirambo. Muri kubyumva? Icyo gihe rero iyo mirwano yari itangiye bigenze bite? Yari itangiye uwo mukobwa witwa Maureen amafaranga ye yari atangiye kugenda asa nagabanyukamo gato amwibutse inshingano. Yari yarashize. Icyo gihe kandi Dani yari afite amafaranga, Maureen yari afite amakuru ko Dani afite amafaranga kuko yari ari muri Guma Guma. Hey, amafaranga ya Guma Guma. Ya miliyoni yo kukwezi. Ya miliyoni yo buri kwezi. Ya miliyoni yo kukwezi. Gute. Uri kubyumva? No kandi icyo gihe bakaba barapfaga ikindi cyo kuvuga ngo Maureen yimye umwana Dani nanone. Ubundi nuko byaje. Bitangira gusakuza. Bitangira kujya mu itangazamakuru abantu. Noneho kuva icyo gihe bandikirana urupapuro kuri polisi yuko ariko icyo gihe urarebye byihutishwaga kugira ngo nyine ubwo urumva hajemo na za robbing za ba mushoma kugira ngo guma guma itangire batazamo ibyo bibazo nyine. Isura mbi. Birumvikana. Icyaje kubaho ni iki rero? Baje kwandikirana kuri polisi basinyana ko umwana igihe amuha nyina igihe azajya amushaka akaba ari cyo ajya kumufatira. Uri kubyumva? Icyo gihe ngira ngo yunganirwaga n'umunyamategeko Maitre Bayisabe Irene za 2016. Nabisaziyemo. Hanyuma rero baje kubunga ubuzima burakomeza. Dani nanone bivugwa ko yigeze kujya gufatwa inshuro zirenze imwe. Ndetse hari umukobwa ubu ngubu yarashatse sinamuvuga izina akoraga kuri TV10 bari bacudikanye. Ariko kandi bikanavugwa ko yagiye kwiga Muhanga, murabyuka ko yagiye kwiga muri Ntuza akurikiye umukobwa akoraga muri BK banze kwiga umusika itajya muri Seka. Yagize muri Seka kwiga ibyitangazamakuru. Bimwe bikavugwa ko yari akurikiye umukobwa akoraga muri BK urukundo ruramwimura kwiga byagiye kwiga umukobwa. Urumva i Kigali hari stress umukobwa amumereye nabi. Ndetse binavuga ko kujya kwiga kwa Dani nanone kwari ugukwepa stress z'umukobwa no kugira amwereke ko afite atakiri mu kwifatira akayaga ngo abanze no gutanga indezo none zo wabyaye nago usandi kuna meze we aho bimufatiye ni hakwatakira. Ariko ni akaba yaza ni wanya kamenagura n'ibirahuri kuko byabayeho inshuro zirenze ibyo bara mubyaje. Ariko ibyo turaza kubigarukaho ku nshingano z'umugabo niba ndashaka kwanza kuko warabyariye ahandi ndo zose turaza kugaruka kuko abantu babenye hanyuma bivugwa ko Dani yakwepye akajya kwigira Muhanga juste kugira ngo yibonere amahoro. Ariko kandi hakaba n'amakuru yuko yaracuditse n'uwo mukobwa wakoraga muri BK y'Imuhanga kugira ngo muri 2022 hari n'ikiganiro yigeze gukora na Phil Peter 2021 abamumubaza uwo mukobwa nibanze ravuye ku ishuri ni giye avuga ku ishuri bari ndabyo icyo kiganiro bari bicaye muri sala hanze. Ariko kandi bikanavuga ko hari umukobwa wakoraga kuri TV10 basigaye bibatse nabo yaranabyaye. Yitwa nde? Ntabwo nibuka izina rye ndaryibagiwe. Nanjye ndamuzi pe. Uramuzi? Ngo bivuga ko yamusangaga Imuhanga akavuga ko agiye kuba Imuhanga kubera impamvu zo kwiga. Ariko nyamara ari ukugira ngo umunsi umwe busanda atazamusanga iwe akaba yamukubita n'icupa mu mutwe. Ibyo byaje kubaho ngaho. Noneho bigeze muri COVID Busandi yaje kwambukana n'umujama ubu ngubu w'umunyamakuru nawe ufite urugo ukora kuri televiziyo imwe yitwa BTN bajyana i Bugande kubayo kurya agafaranga kandi ka Busandi
bajyanye i Bugande bamazeyo igihe ndetse binavugwa ko icyo gihe ari bwo yari yagurishije imodoka ye yarasigaranye. Nubwo nyuma naje gukora ikiganiro na Busandi akampakanira akambwira yuko imodoka yari yayigurishije mbere atari yayigurishije ngaje kurya ifaranga i Bugande. Umwana yamusigiye icyo gihe Dani. Umwana icyo gihe oya icyo gihe yasigaye ndumva yarasigaye kwa nyirakuru wa Dani kwa sekuru wa Dani niba atari kwase kwa nyirakuru ni uko umutante umwe ari kufi uri related na Dani kuko icyo gihe no kumuhakura byabaye intambara biba ngombwa ko babitabaze izindi nzego nanone agiye i Bugande bivugwa ko umwana w'umusore agafaranga ya kari yatitangiriye itabi ko ni karake ko nibyo ntago ari guheza uri kubyumva agafaranga ngo aragaheke cyane ameze neza aritireka mu kugaruka inaha rero Kampala ko ari ibwara niho bayari iryoshye ku yambuye imbara Kampala y'abanyarwanda kaza akavuga uri kubyumva yego ageze inaha yibuka ko hari umugabo ugomba kuzuza inshingano none se ati byo kurera umwana ageze mwibuka ntago tubyumva kimwe muzane murere ndi nyina okay ati kandi ugomba no gutanga indeso icyo gihe byabaye intambara ndetse umuntu umwe Dani aza kuza iwe bivugwa ko muri byibuka mu minsi yashize ubwo Dani yafungwaga ari yafunzwe bivugwa ko yamukubise yanamunize ariko avuye i Bugande byaba bitwavuga ngo aho yaciye ntihacurwango anagama kandi yarazaga oya kanazemo nyuma ejo bundi ubwo twakoranaga ikiganiro ngiye umwaka ushize yaratwita inda y'amezi yarabyaye ubu ngubu yarafite umwana afite umwaka n'amezi umwana ashobora kuba yaragiye umwaka n'amezi atatu umwaka urimo umwaka uri umwaka ntabwo urimo n'amezi atatu nk'amezi icyenda yavutse ku itariki 29 z'ukwezi kwa 4 2023 ubafite umwaka umwe n'amezi atatu umwaka karindwi nawe usigaye warameze nk'abashinwa se kuko twakoranye ikiganiro mu kwezi kwa kabiri afite inda nkuru umwana yuje umwaka n'amezi atatu hanyuma rero Dani ngo icyo gihe aramunigara mukubita ariko nyamara yamushakaga yikiza yari yamwibye nese yamu urumva aya baragere yamwibye ngo mwaka muniga se yamara hari abagabo barakara nabi byo nibyo bapfuye icyo gihe yaramwimye aramuniga aramubwira ati kandi icyo gihe Dani arafungwa yashakira afunzwe rero kugira ngo Busandi amuhe imbabazi bamuhaye amafaranga bifashwemo n'umuntu witwa Ivory ndetse n'undi mukobwa bivuga ko hari ukuntu yari umufana wa Dani kadukoresha iryo jambo ari umufana wa Dani icyo gihe baramwinginga bizamo n'abandi bantu na bantu runaka ajya kumusabira imbabazi hanyuma mu kumusabira imbabazi imbabazi z'umuhaye bajya kwiyungira muri gahunda ati ubundi twapfaga iki umunara wa Babeli arawushinga nibwo rero yongeraga akanagama akabuto Dani we mbere yarabihakanaga ariko umukobwa akavuga ati gute nayo werwa se w'umwana wanjye uri kubyumva nyuma baza ubuzima bwongera kumukaranga Busandi biramuyobera biba ngombwa ko nyaga bari kuri YouTube bari kureba Busandi na Dani nanone biba ngombwa ko yongera kwitabaza Dani biba ikibazo bijya no mu rukiko bemeranywa indezo y'amafaranga 100,000 by'u Rwanda yagombaga gutanga buri kwezi ariko akavuga ati ariko n'undi mwana n'uwawe Dani ati ngendemera umwana icyo gihe Maureen yari atwite yarataramubyara yaratwiye nyine nicyo ndikuvuga yari atwite avuga ati n'undi ntwite n'uwawe ko yasabaga indezo 200,000 Dani akemera 100,000 yego mu rukiko urukiko 200,000 se cyayo yasabaga muri 100,000 naho Maureen yasabaga 200,000 nari imari mu rukiko kuko ngira ngo yatangagamo impamvu z'uko ngo yiga mu ishuri ry'ishuri ry'itanu rihenze yashaka rero kumworohereza Dani agashaka akavuga ko ntakazi ashaka gutanga 100,000 gusa yarangiye bamutegetse gutanga 100,000 na hano biri muri no dosiye turabigarukaho yego so kugeza ubwo rero Dani yari yaremeye umwana umwe hanyuma twinjize neza none muri dosiye ya kabiri twumve uko bimezwe najya ngumva herere epfo uko ibyo ngibyo bidugaruka ni inkuru ndende bigaruka ku mwana wa mbere muri detail ibyo ni iby'umwana wa iby'umwana wa mbere umwana wa kabiri ko bamwe nago ari nabo tarasi ko afite umwana wa kabiri urumva ko nyine inkuru yanjye nigarukirije kumenya gute icyo gihe urukiko rwemeza ko umwana agomba kumugenera 100,000 ku kwezi 100,000 ku kwezi iyo ni inkuru ya mbere abo tuzatwara hayo umuneze hanyuma ukeneye kubahamagara cyangwa se ukeneye ibindi bisobanuro nk'uko ukeneye kwibaza cyangwa se ushaka kubabaza bahamagara kuri 0 7 4
karindwi kabiri cumi n'umunani. Okay. Nimenye neza cyane. Ngayo nguko rero pundi twinjire mu rukiko. Neza mu rukiko. Katwinjire mu rukiko. Akantu ku kandi. Akantu ku kandi ku bwa busandi. Maureen na Ntakirutimana Dani. Dani na none. Katwinjire mu rukiko abantu begere hafi bundi twinjire mu rubanza neza. Ni urubanza ruregwamo Ntakirutimana Dani akaba aregwa na Busandi Maureen bakaba baregera indezo no kwandika umwana mu irangamimerere. Ubwo twinjire muri dosiye neza yacu ni bombi barega cyangwa ni Busandi Maureen na rega Dani Ntakirutimana kwiyandikishaho umwana mu irangamimerere akitwa ko bose bamubyaranye no gutanga indezo. Twinjiremo neza rero. Busandi Maureen umwana wa Mukantabana Jean Janine ababyeyi sibihore utuye ku Irebero Nyarurama Kigarama Kicukiro umujyi wa Kigali. Ndani Ntakirutimana ababyeyi tubareke wa Mukani turebere ikiregirwa ni ukwemeza ko umwana X ntari buvuge n'umuhungu namubyaranyego n'umuhungu namubyaranyo Ntakirutimana Dani akamwandikwaho mu irangamimerere no kugena ibimutunga entre parenthese indezo no kwishyurirwa amafaranga y'ishuri mu gihe azaba yatangiye ishuri ubwo ni gardien uko ikirego giteye rero. Busandi Maureen na Ntakirutimana Dani babyaranye umwana witwa X ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa kane 2023 kuva umwana yavuka yarezwe na nyina wenyine nta nkunga ya se kandi ikenewe. Okay. Iyo nyina amusabye kumufasha kurira umwana Ntakirutimana Dani avuga ko umwana ataruwe. Busandi Maureen akaba atanze ikirego asaba ku rukiko rwakemeza ku mwana X ari uwa Ntakirutimana Dani na Busandi Maureen akabandikwaho mu irangamimerere ndetse hagategekwa indezo y'ibihumbi 200 ku kwezi. Okay. Yaba atangiye kwiga akazategekwa gutanga amafaranga y'ishuri ubwo aziga hose cyangwa bazumvikana hariho hose aziga. Incamake rero y'urubanza Busandi Maureen urega yatanze ikirego avuga ko we na Ntakirutimana Dani babyaranye umwana witwa kuriya ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa kane 2023 akomeza avuga ko kuva umwana yavuka yamureze wenyine nta nkunga ya se kandi ikenewe. Akaba avuga ko ngo iyo amusabye kumufasha kurira umwana Ntakirutimana Dani avuga ko umwana ataruwe. Busandi Maureen akaba atanze ikirego asaba ku rukiko rwakemeza ku mwana X ari uwa Ntakirutimana Dani na Busandi Maureen akabandikwaho mu irangamimerere ndetse hagategekwa indezo y'ibihumbi 200 buri kwezi igeze yaza atangira ishuri agahabwa ay'ishuri. Yego. Ubasha bw'urukiko rero. Okay. Incamake y'urubanza. Ubwo ni iyingiyi. Busandi Maureen. Ibyo tumaze gusoma hejuru. Busandi Maureen na Ntakirutimana Dani babyaranye umwana witwa kuriya ku itariki twavuze kuva umwana yavuka yarezwe na nyina wenyine nta nkunga ya se kandi ikenewe. Iyo nyina musabye kumufasha kurira umwana Ntakirutimana Dani yavuga ko umwana ataruwe. Busandi Maureen akaba atanze ikirego asaba ku rukiko rwakemeza ku mwana witwa kuriya ari uwa Ntakirutimana Dani ndetse akaba yanamubyaranye na Busandi Maureen akaba andi ku irangamimerere ndetse hagatangwa indezo y'ibihumbi 200 buri kwezi yaba atangiye kwiga akazategekwa gutanga amafaranga y'ishuri. Amafaranga y'indezo ya Busandi Maureen asaba kandi Ntakirutimana Dani yayabona kuko ni umuhanzi ukomeye. Iyo ni impamvu ya mbere. Agira studio y'umuziki, iyo ni impamvu ya kabiri. N'indi mitungo ino yarayihakanye mu rubanza rwa mbere. Bitewe n'uko uregwa atagize ubushake mu ijambo gato. Bahanzi barije bazajya baza hano ku mikoro bakikina ngo bafite ibikorwa mu manza kara. Mu manza bino bitabishingirwaho. Bajye bihangana. Bafite amafoto ari mu modoka ziheze. Bitewe n'uko niyo mpamvu akarumanzu ukomeye nyine muri ino mpamvu atabura 200. Okay. Bitewe n'uko uregwa atayagize ubushake bwo kuba yakwemera umwana ku neza turasaba ko mu gihe bizagaragara ko umwana ari uwe azasabwa gusubiza miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda yo gushora mu manza. Busandi Maureen urega mu izina ry'umwana we witwa kuriya ingwate ya 100,000. Okay. Mbere ko dukomeza ubwo none se urwajyanye undi mu manza ninde ni Busandi wareze Dani nanone nubwo ngo icyo ni kirego ya miliyoni yaba ari yabagiye kwishyura gute rero kubera ko yamujyanye mu manza ni kirego yaregeye urukiko urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro akeneye ko umwana yandikwa kuri Dani Ntakirutimana bombi ubwo ni bombi muri rusange uri kubyumva
ndetse byarangira amaze kwemeza urukiko rumaze kwemeza ku mwana kwa wa agahabwa iyo miliyoni yego ariko yamugiraga yaba ari namande akarenzaho 10,000 byigarama akanarihirira umwana Minervare yazaba yatangiye ishuri akanamwimenyera indezo kuko afite studio akaba ari umuhanzi ukomeye akaba afite imitungo Yaniro yireguye yavuga ko mu buryo bwo kwirinda imanza ndetse no kubahiriza uburenganzira bw'umwana yemeye ko umwana yakwandikwa mu buryo bukurikije amategeko atiriwe hip hop imishwa DNA igihe umwana yazagira imyaka y'ubukure niyumva gifite gushidikanya ku mwana azatanga ikirego cyo kwihakana umwana utabyaye niyo DNA igafatwa akaba nifuza ko ikibazo cyarangirira mu bwumvikane bugizwemo n'umwanditsi w'urukiko mediation in pre-trial meeting ubonuko Daniel guye none se yayisogira atazuye atagize nta kugorana no kugorana ngavuga ati yenda twaje tugafata de oya yikubuze cyo wakoze ntago yemera DNA kumpamvu y'uburenganzira ngo bw'umwana no kwirinda imanza mbere n'uwawe ni waragezeyo urabyakanje kuki wagora kuki wagora ya gatatu ahubwo gato taraje ibundi so amushiriye nka amake ntiyasigame asuko byagenze gute ba urumva bari yake ntago yacu rwango vuba ha mbere byari bibaye ibibazo ubundi baravuga ngo ntimukivange mu bintu by'abagabo nabo birira bintu by'abantu batse nukaje ushaka kurenga by'inyiko zivuga hari umuntu uvuga gato ntago yasubirayo uzi ko umugore umugabo waba ari kumukubita wajya kumukiza wakubita umugabo aho turankubitira kugabo nkande wambagwa bakagukubita uri bakagukubita ari bombe ababuranye rero bombi ngo ntibemeranye mu ware windezo isabwa ahangaha rero kumenya niba koko mambo urega vuga ko umwana witwa kuriya yavuka ntacyuti imana Dani kuva yavuka ntacyuti imana Dani atigeza mwiyandikishaho nka se umubyara bityo akabasaba urukiko ko rutegeka ko amwandiko mu mwiranga imiri yakomeza guhakana kumwiyandikishaho hagategekwa ko hapimwa ADN cya DNA uregwa nawe yemera ko umwana amwandikwaho hatiriwe hapimwa ADN numva ko Dani yemera umwana kumenya n'ibindezo yasabwe yatangwa n'amananiza ahubwo tujye kugeza urega avuga ko indezo asaba ari 200,000 y'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi kubera ko afite akazi akora ndetse ngo akaba anasaba ko no mu gihe umwana azajya kwiga yazajya atanga amafaranga y'ishuri Dani ntacyuti imana avuga ko indezo zisabwa ari umurengera kandi hatirengagijwe ko ntacyuti imana Dani nta kazi gahoraho agira kandi hari n'undi mwana mukuru yabyaranye na Busandi Moren aho indezo nubwo ayibona nayo mu buryo bugoranye bisaba kuzabiganiraho mu buhuza bifuza ko bwakorwa none se Dani rero urese gatse none se nakaza afite gahoronga afite undi mwana wa mbere babyaranye none se yagiye kwiyambura inshingano z'umugabo mu rugo kubona na bose nabi agomba kuba ariko nta kazi afite arakafite none se sumuhanzi ukomeye none se umuhanzi barabihembera hari umushahara ku kwezi wo kumura umuhanzi ibyo urukiko rujya guca urubanza ukuntu aho ngaho kabwira ukuntu nyine bareba ko yinjije nzi bareba baragenekereza bakavuga ati byuze mu buryo bwo kugaba yabura amafaranga y'ijana wewe ni buri 100,000 nawo nago bavuga ngo bareba ngo urakenye cyangwa ugize yanga niba uri numukire n'iki imitungo yawe tayizi biragoye kuba bavuga ngo shura nago gutegeka haba kumvikana tugeza hanga Dani ano barabaza ngo Dani mwavuze ko mushaka ubwumvikane yavuze yego mu rukiko uriteguye kumvikana yavuze yego ndemera ko ari uwanjye nkanemera ko yanya ndikwaho uremera ko umwana wawe yego yarabyemeye arangije abazwa niba ikijyanye n'indezo agira icyo kivuga avuga ko asaba ko zavanwa n'indezo zasabwe urakivuga hiki yasabye ko indezo zavanwaho agafata umwana mukuru hanyuma mama we agafata umuto twese tugafatanya inshingano zo kurera kubera ko nta kazi mfite gahoraho Akumva ko bibabaje nubwo abantu hano batamenye uko bigenze umwe yafata umukuru ndagafata umuto kuko umuto ni ugoye cyane kano kanya mukuru yarya umuceri n'ibishyimbo ariko nta mwana muto muri ibi ngibyo twavuze yabatanywa y'amata ko da nari kwaka indezo y'200,000 ya buri kwezi umugore w'inshingano zizabizi Moren ni usaba indezo y'umuntu Moren arabivuga hiki rero yego Moren yavuga ko yifuza indezo yatangaga yagumaho agafata n'umwana umwe mukuru yaba atabishaka urubanza rugakomeza ashaka umwana mukuru eh oya umwana umwe mukuru oya yafata umuto yamaye ni ugoye inde
umugore yafata umwana muto. Dani rero avuga ko nta kazi afite gahoraho, yabona 30,000 ya buri kwezi naho 100,000 ni menshi, ntabwo yakomeza kuyabona kandi afite umwana mukuru nawe ufite ibyo akeneye. Ubwo Dani yemera ko yabona 30,000 ya buri kwezi ahora akita no ku mwana mukuru. Yego. Abonanye 100,000 hanyuma umuri nashaka kunga gufata umwana mukuru mutaka muheriza Dani. Eh, riga ni ugoye. Nyina muheriza umugore. Ababuranye bombi bemeranywa ho umwana, bemeranya ko bayazandikwa kuri ntacyo Imana Dani na Moren, bakaba rero ari ku rubanza rwabo rwagenze. Gusa icyo batemeranyeho ni indezo. Ubwo umwanzuro uzafatwa n'urubanza ku itariki 31 z'ukukwezi. Butuzamenya nimba 30,000 urukiko ruzabyemera cyangwa se bazemeza biri 200. Ikintu urukiko ruzemeza ni indezo bazabahereza cyangwa se n'ubundi bazongera mutegeka ijana nk'uko bamutegetse ijana ryo ry'umwana wa mbere cyangwa wa umwana umwe mutwara undi asigara n'undi, kuko nabyo birashoboka cyane. Gatwara umukuru muto mama we akamusigarana, ariko bose bashaka umukuru. Umwana w'umwaka umwe yatandukana na mama we ntabwo umukiko ari umugore kuko ushaka gufata umukuru. Oya, hano ino ngingo irasobanutse mu by'ukuri. Byeyi nyine si bo ariko rero ibintu More narifuza ko yafata umwana umwe mukuru, yavuga ngo ndifuza ko indezo yatangaga zaguma hagafata n'umwana umwe mukuru, yaba atabishaka urubanza rugakomeza. More nashaka ko danafata umwana mukuru, More nagasigara umwana mutoya, hanyuma n'indezo zayatangaga zagakomeza bigakomeza. Bro dana kuvuga ko ijana itaboneka aboneka 30,000 kubona akazi agire, ndumva ari ibyo. Ariko reka tujye kuri iyi ngingo mu buryo bwimbitse. Mwabasore mwe muri hanze ahangaha, ibi bintu biba birimo biratanga isomo, biba birimo biratanga isomo uko byagenda kose. Kubyara cyase kuryamana n'umuntu mu buryo ubwo ari bwo bwose, mujye mwamwiteguye ko igihe icyo ari cyo cyose hashobora kubaho impamvu nk'izi ngizi. Bibiliya ivuga ko ingaruka z'icyaha wagira ibyago ukaba uri umustari, kuko hari ingero nyinshi z'abantu bihakanya abana ntibibagireho n'ingaruka bagakomeza. Ni umusaraba venke, ni umusaraba uteye ubwoba, uri kubyumva. Ariko ahangaha biratandukanye, kubera ko Dani nanone kiba kiri bube cyose icyo ari cyo cyose kigomba kujya ku mbuga nkoranyambaga, kubera ko ni umustari. Of course, nk'ibingibi aba yarabihishe kuko imanza ziba mu Rwanda rigana nyinshi ku munsi, aba yarabihishe. Ariko hari umuntu umubonamo akabona nacyo umustari aranga, ariko akaba nandi makuru atigani nanone akunda iriya gahunda yihe akunda umugore wawe ivamo umwana, akunda umugore abagabo bose se borase ibyo bahuriyeho abenshi. Oya, ubwo Dani akunda umugore n'icyo nabonye gute none se niba umugore wa mbere yarabyaranye umwanya akazi mu bibazo agasubirayo akaba aravuye mu ndi, urumva umukobwa atamukunda yaramuryoheye buriya cyabyo kuryohamo wanjye. None se yasura yaza kusanga ari mu kagatare, uyu ni ukunda umugore wibare nukavuga iryo zina hari abantu baba baryita. Ikintu cyiza ni uko nawe mbavuze uya nyine icyo mbonye nuko akunda uno mubyeyi aramukunda pe. Kubwa mbere nyine uzi ko byahavuye muri kese uko yanafungwa n'iki byose ibibazo byose twabigarutse, umwana wa mbere n'ubundi haciyemo imanza twazigarutse, n'uwa kabiri ni imanza, n'uwa kabiri bibayemo imanza. None se yabaza mu wa gatatu urumva atamukunda, ahubwo bakuru ni ubukwe babane kwanze, akora ubukwe yaboneka nta bushobozi nta n'akazi gahora hafite. Nese ubukwe abo hari ahantu zibatwerera ubukwe sare iri muri 1,000,000 ubukwe se wabukora urabura 100,000 ukajya gukora ubukwe nta muntu ukinira kuka ni mu rukiko ushobora kuyihakana ni mu rukiko wayihakana, ntabwo wajya gukora ubukwe utegereje intwera mu rukiko wayihakana uva ko n'amafaranga ufite inye mu rukiko. Ariko se ubwo ufite amafaranga ukangakorera umwana wabyaye amaraso yawe kandi umwemera keretse ni kumuhakana, mukuri ibyo Dani yiregura byo nibyo, ibyo Dani avuga nibyo, nta kazi gahari nta amafaranga nta gitaramo nta ki ubuzima kandi buragoye i Kigali. None se ya album yagurishije yashyize he iriya album? Ariko se yayigurishije nande amafaranga, ahubwo se yayigurishije nande yayigurishije nande nyine angahe hoye yayigurishije nande angahe ushize yavuze ko ngo yarakije amafaranga ayigurishije kandi angahe se angahe aravuga yari bagira ngo muri nate yamenye nesa oya eh akayakoresha mu rubanza ndo kugira
Nawe kubwira n'abayiguze ni ibanga ryabo we nawe. None yo franga cyangwa tubigenda ni muneza. Niba Dani nanone na Busandi ashobora kuba yagenda hariya muri kika akavuga ati ngiyewe DNA ni muzereka kemera kyandikisha aho umwana aramwemera. Cyo niki? Nta rubanza rwa. Cyo ndi umugore aramwemera kumwe atamwese. Ni uretse nawe n'abagabo babana kugira ngo bemere abana babo bari kibona akora cyane. None we n'ahantu bibitubona ko Dani akenye nta nubwo yeme kuko urumva yumvise izo kondisi zo kwishyura miliyoni yumva zo gutanga indezo zita z'ibitegeko yumva ibyo kuvuga gukomeza gutinza urubanza ati n'ukuri kose umwana ndamwemera mu munyandiko ariko nakura niba ngo azatangira ikirego cyo gupimisha DNA niba ngo ubwo ni ukuvuga ngo byaka kanya nta mafaranga mfite ariko nazayabona nkazakoresha DNA ashyiramo ako ga cross asubira na mafaranga ariko ka na mafaranga cyane uko nga kujya mu mazi ene yise 200,000 ijana se 200,000 babigije ku ijana bagiye no kubikuraho babigije kuri make babikura biri bubunuze babikura biri bubunuze bigiye byishyurwa n'ubwishingizi bagiye ko hari inzira bagiye kwicishamo bigende bite tuzabigera ko byose ku buryo bizajya guca muri ribu pana kugenda ugatupima eri bakabiri kuko biri guteza ibibazo cyane mu miryango ngabaga bikigeri ngo bakasaze babikureho nyine ku buryo bazajya bica muri dikaba ari yo itanga uburenganzira ariko umuntu wese ufite amafaranga n'agapimisho ugasanga ingo zirasenyutse imiryango nyine urumva yabeze bijya ku bibazo hanyuma icyo navugaga ni nko kuvuga ngo uyu mukobwa yatayiminze igihe Dani nanone adafite ubwinyagamburiro yagurishije album ariko album ahubwo niwe wamwiteje niwe wamwiteje ngo urushije ariko ubura gukora nawe yanabiri yakomeza kujya avuga muri studio ngo njye mfite studio nibyo ari kumukubitisha nibyo kuvuga ngo yagurishije album ukaba wanga ufite studio ufite ibikorwa ngo yakorewe ngo muri studio yanjye ngo indirimbo ngo iriya ya melody nari ndi kumwumva mu kiganiro hano ngo yakorewe ngo muri studio yanjye cyangwa umugore aba yicaye kuri televiziyo ari kureba ahita abikata umunyamategeko ahita akata ako kantu ukangenera ibihumbi 30 bishoboka gute se wakoze ibihumbi miliyoni gusa nanone Dani nanone nawe afite ingingo nta kazi agira gahoraho none se umugore waragafite umugore ariko se umugore niyo atagafite kuri ntabwo wite yanditse ku mugabo ari uyu rero umwana we ariko nta gasaba kamurira wenye arasaba ko bashere arasaba ko bashere kuki se ubundi atabyoheza mbere agatiza ko bijya mu manza yabyoheza mbere ari kumurega arabifite se azabikurahe mu manza nyuma y'urubanza ibyo byabaye itegeko nyine umugore atekereza ko yaka yarangije mbere ntibajye kuregana umugore atekereza ko umugabo atashaka kuyatanga basi ntatanga amata yonyine yabibabaje nyine umugore yagahindagira none ntago kandi bwa mbere wumva uriya mwana wa kabiri yagiyemo baratangiye n'imanza z'uwa mbere yego imanza zari zanarangiye nusu umwana wavutse 2023 izo kesi zabo hirya si 2022 ariko kubyarubanza biryo oya bayaje ni ukuri nubwo tuba turi gusa wagiye ukabyaje venke uno mwana ni wowe ufite uri victime cyane oya si n'umwana ni bombi bombi bazakura bavuga bati papa na mama yatangaga indezo haciyeho imanza n'itangazamakuru wasakuza banza utekereze abo bana mu buzima bakuriramo izo turaguza ababyeyi umwe nkakuriye kwa se undi akuriye kwa nyina baciye mu myaka itari mu itanu hari igihe umwana we yigeze gufata telefone ahamagara Dani aravuga ngo ntago ashaka kongera gusubira mu rugo rero byo nabibonye no Dani yanga kumufata ngo baje no kumukura mu rugo abwira umuntu ushinzwe umutekano mu kagari ko uwo mwana abamo aba ari we umumuzanira kuri ribu azana nde azana uriya mwana mukuru umwana mukuru arangije umwana amaze ati kuko umwana urengeje imyaka 7 ngo aba yahitamo kuba yahitamo bitewe n'aho abona muri ribu basinya Dani nanone ko afashe umwana intambara zaravutse ati wonderera nkandi kandi ari uwabo bose wumve nyine intambara zaravutse yaracitse amaboko atunderera nkandi kuko urumva ngo iyo amujyana ni ahantu hamwe ari kongera guhurira na Dani umwana bari kwita bamujyana iwabo wa Dani ntiyongere kumubona akajya amubona nyine yagiye kumusura ntamufata access urya access wayibona ariko nturi bwa kindezo muri kumwe ntumurera nturi bwa keminerivare kuko ntumufite nturi bwake ese kuki Morini yanze ko umwana amutwara ariko se yaje none se we nakomeza kubana ara none haratakirana akini kwari kumwe n'abana berega haratakirana
umwana bamuzanye induru zabaye. Afite umugabo w'umustar. Afite umugabo w'umustar. Kandi ntakazi aravuga tukimara isano tukumuvuga. Ubwo suga urumva. Nase arumuntu uzi Mori na Roma n'umuzi. Uri kumwe. Rero bari abantu iyi case ni case imaze igihe. Ni case imaze igihe rwose niba dufashe babisoze bafite. Ibyo ntabwo byari bikwiye ko bijya no mu manzi. Ikindi niba bikorere bari abana. Babikorere bari abana be kugira ubwa bagombye no kumvikana bakicira ariko se babanye ntago batahiriza umugozi umwe bagatera imbere bose n'izi cyo no kugira ubwabo ntibabana bagatera imbere ashaka kutimutwa oya babana bose byagaga bose ndabazi umuntu byaranye n'umwe byaranye n'umwe byaranye kabiri ntago bashoboka kabiri yabonye ntago bashoboka baranira ngo guteza ahubwo karema nyamara abantu bizaranye nababanye umva umubiri abantu banamuka mukabisi nagaye oya babana kuko ngiye nkurikije iyo kesi yo kuniga Morin ari danumuniga bapfa ibintu ibyo bapfaga nibyo nk'ubusoranyo ko bapfaga iki se ntabwo mbizi akabibikaje bapfuye akayuzi ko mu rubibi none se yamunigaga bapfa akayuzi ko mu rubibi urubibi se si urumva ko ari mwigabanyirizo eh we epfo na rugo